Ninde mugabo udakeneye kumva aya magambo y'uyu munsi? Ninde mugore cyangwa se umukobwa udakeneye kumva ibitekerezo bikubiye muri iki kiganiro? Ndagira ngo niba uri umugore by'umwihariko cyangwa ufite umugore ukunda cyangwa se umukobwa, haba ari umukobwa wawe cyangwa uw'inshuti yawe, ndagira ngo wumve iyi nkuru. Ni inkuru yaciye ibintu hirya no hino ku isi kubera isomo riyikubiyemo. Ikaze mu gice twise menya byinshi, ni kuri Teremotanyi Rwanda. Ngo burya abagore akenshi bemera ubusabe batumva neza mu by'ukuri. Akenshi ni inkuru yaciye ibintu hirya no hino ngiye kukubwira. Ngo abagore akenshi bemera ibintu batatekerejeho. Niyo mpamvu akenshi tubashyira mu gice cy'abanyantege nkeya. Ndagira ngo bumve iyi nkuru kugeza ku musozo, kuko hari impamvu twayishyize mu gice cy'ikiganiro menya byinshi. Twise menya byinshi. Ndabizi ntuyirangiza gutyo gusa, uraba wize isomo rikomeye cyane, sibyo? Ngo nuramuka wegereye abantu batandukanye n'abo bashakanye nabo cyangwa se abo bakundanaga nabo, hanyuma aba ukababaza uti, mbese reka tuvuge by'umwihariko abagore, dufate abagore cyangwa se abakobwa, ukababaza uti, mbese uriya mugabo cyangwa se umusore yari yaragusezeranyije iki mbere y'uko mubana cyangwa se umwemerera kwinjira mu buzima bwawe? Ubazakubwira ngo yari yaravuze gusa ko anyiyumvamo, ngo yanshakaga mu buzima bwe, yaranshakaga cyangwa se yashakaga kuba ari kumwe nanjye. Rero twagombaga gukora ibyo twakoze, nuko bazakubwira. Nyamara benshi muri bo baba bicuza gusa nta kundi. N'abasore ibi bintu bibabaho, ugasanga rwose umukobwa yagukinye akantu, niko mubyita mwebwe. Ngo niba uri single by'umwihariko umugore cyangwa umukobwa, uri umugore cyangwa se umukobwa, ariko n'abasore ntabwo tubasiga, ujye witondera amagambo ubwirwa n'uwo muntu, uwo mugore cyangwa se umusore uvuga ko yifuza kuzabana nawe iteka ryose. Ngo burya kuba umuntu akwiyumvamo ntaho bihuriye na gato no kuba agukunda, sibyo? Ako tugashyira ahantu harinzwe, ako tugashyire ahantu ntaho bihuriye no kuba yifuza kuzahorana nawe iteka mu buzima. Kuba umuntu akwiyumvamo ntibisobanuye ko yifuza kuzahorana nawe ubuzima bwose. Gutereta buri gihe bivuze ko bifuza kukurongora, oya, ndavuga kugushyira mu rugo. Ngo rero ndakira kwemera ubusabe utumva neza, mbese usa n'ugendera mu kigare. Aha. Ngo abagabo benshi rwose bishakira igitsina, ni inkuru ndi kugusomera hano, bishakira abo gusambana nabo. N'abakobwa ni uko nguko, ubwo ngo hiyongeraho n'akandi kantu kamwe k'agafaranga, amafaranga. Tumwe neza ko uwo muntu muri kumwe, uwo yifuza ko umubera we, washobora kuzamumubera mu by'ukuri. Ngo umugabo kuko ushaka umugore cyangwa se umukobwa wifuza umugabo mu by'ukuri cyangwa se wifuza urukundo bya nyabyo, wazakora buri kimwe ngo umugumane cyangwa se ngo agutindane. Muri inshingano zawe kumenya neza ikintu umusore cyangwa se umukobwa yifuza kugukuraho mbere yuko wishora mu mibanire iyo ari yo yose nawe. Kudakora imibonano mpuzabitsina mbere y'ubukwe ntabwo bizatuma ibyanyu birangira koko, niba uwo mugabo ari uwa nyawe cyangwa se umukobwa, sibyo? Ngo kutumvikana nawe ku bintu runaka kandi ntibizatuma agucika ngo agusige, niba koko ari umuntu wa nyawe wagakwiye kuba ari kumwe nawe. Ni ukuvuga ngo muri iyo maso wane. Ukuntu abagore n'abakobwa benshi bitiranye abasore n'abagabo bifuza gusigitsina, bakabitiranye n'abashaka ibintu bizima mu buzima, tuzabana nabo byiteka. Ngo ntuzigire na rimwe ukoresha igitsina cyangwa se kubyara nk'ikintu nyambere cyangombwa mu rukundo rw'iteka, ruzaramba. Ku buryo ikintu kibi kizakubaho mu buzima ni ukuzizera umuntu mubi mu buzima bwawe, ngo muzabane ubuzima bwawe bwose. Nubikora kakubayeho. Rero ikiganiro nimenya byinshi kuri Teremotanyi Rwanda. Mu buzima niba warakoze ayo makosa nk'ayo ngayo, nta kundi ni ukwigira ku makosa wakoze ukigisha n'abandi, ndetse uburibwe bitera byo ngo burya nta giciro wabuha. Ni inkuru iteka, jya umenya ibyo urimo cyangwa se ibyo ugiye kwishora mu, bitari ibyo irinde kwihutira kwishora mu bintu. Ngiyi inkuru nziza cyane, abantu benshi batari gusiba kuvuga ko yuzuye amasomo y'ingenzi mu byerekeye imibanire. Bakunze iyi nkuru
isangiza inshuti zawe ndetse nawe niba utari mu muryango mugari wa Tere Montagne Rwanda kugira tuzabane mu biganiro by'ubutaha maruka munsi y'ivideo ukanda ahantu handitse ijambo subscribe ubundi tujye tubana ubudacikanwa uko dushyizeho video nshyashya uzajya uhita ubona ubutumwa n'ukora ako kantu usomere Mugisha n'umwumvaga tuzahure mu kiganiro cy'ubutaha.